mbese ni hehe ushaka kuzamara ubuzima bwawe bw'iteka ryose? Ni mu ijuru cyangwa ni muri Gehinomu? Tega amatwi ijambo ry'Imana ugezweho n'umukozi w'Imana Pasiteri Ntakende Sadoki kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatandatu kuva saa 11:45 za mu gitondo. Calvary ni wowe Yesu yashenjaguriwe. Reka nongere mbasuhuze nshuti bakunzi, mbahe n'ikaze muri uyu mwanya mwiza, umwanya tugiye kumara twiga ijambo ry'Imana. Ni ukuri Imana ishimwe cyane kubw'uyu mwanya kandi no kubwanyu mwebwe abari hirya no hino mushoboye gutega amatwi, kandi ishimwe ko nanjye inyemereye uyu mwanya bikaba binshobokeye. Imana ishimwe kandi habwe icyubahiro. Reka rero mbere yuko dukomeza tubanze twiragiza Imana, hanyuma tuze dusoma ijambo ry'Imana. Mana nziza, turagushimye kandi turaguhimbaje kuko urukundo rwawe n'ineza yawe nibyo byakomotsemo Yesu Kristo, ndetse Yesu Kristo wapfuye agahambwa, ndetse ku munsi wa gatatu akazuka. Ni nayo mpamvu mwami tugushimye cyane kuko ibyo hari icyo byatumariye. Warakoze rero kubw'urwo rukundo watugaragarije, natwe niyo mpamvu tukwinginze ngo udufashe twige neza iby'urwo rukundo, ndetse by'umwihariko imbaraga ziri mu kuzuka kwa Kristo. Urakoze rero, ngabana natwe dutangira kugeza aho turi busoreze, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu nimwe dusabye twizeye, amen. Reka rero nongere mbasuhuze kandi mbahe ikaze. Nanabasabe dufungure Bibiliya zacu ku bafite uburyo bwo kuzifungura mu Bafilipi igice cya 3. Turasoma umurongo wa 7 tugeze ku murongo waho wa 14. Abafilipi igice cya 3, turahera ku murongo waho wa 7 tugeze ku murongo waho wa 14. Bibiliya iratubwira ngo, nyamara ibyarindamu yanjye nabitekereje ko ari igihombo ku bwa Kristo, ndetse n'ibintu byose mbitekereza ko ari igihombo ku bw'ubutunzi butagira akagero, ari bwo kumenya Kristo Yesu. Kubw'uwo nahombye ibyanjye byose, ndetse mbitekereza ko ari amase, kugira ngo ndonye Kristo kandi mboneke ko ndi muri we, ntafite gukiranuka kwanjye kuva mu mategeko, ahubwo mfite ukuzanwa no kwizera Kristo, ariko gukiranuka kuva ku Mana guheshwa no kwizera, kugira ngo menye n'imbaraga zo kuzuka kwe no gufatanya imibabaro ye, no kujya nshushanywa no gupfa kwe, ngo ahari ngere ku muzuko w'abapfuye. Si uko maze guhabwa cyangwa ngo mbe maze gutunganywa rwose, ahubwo ndakurikira kugira ngo ahari mfate icyo Kristo yamfatiye. Bene data, sinibwira yuko maze kugifata, ariko kimwe cyo nibagirwa ibiri inyuma, ngasingira ibiri imbere. Ndamaranira kugera aho dutanguranwa, ngo mpabwe ingororano zo guhamagara kw'Imana muri Kristo Yesu kwavuye mu ijuru. Imana yacu ishimwe kandi habwe icyubahiro. Ariko ndagira ngo mbere yuko dukomeza twongere turebe umurongo wa 10. Uragira uti, kugira ngo menye n'imbaraga zo kuzuka kwe no gufatanya imibabaro ye, no kujya nshushanywa no gupfa kwe. Hano harimo ibintu bitatu ngira ngo turi buze kurebaho kugira ngo mumenye. Cya mbere ni ukumumenya, icya kabiri menye n'imbaraga zo kuzuka kwe, imbaraga zo kuzuka kwa Kristo, hanyuma icya gatatu no gufatanya imibabaro ye no gushushanywa no gupfa kwe. Ibi ni ibintu ngira ngo twitondere cyane, by'umwihariko biri muri uyu murongo wa 10, tureba imbaraga zo kuzuka kwa Kristo. Paulo yari umuntu wari ufite ishusho yaratunze cyangwa yaratuyemo, cyangwa se uko yari ameze mbere yuko ahura na Kristo. Paulo uyu nguyu niwe wanditse uru rwandiko rw'Abafilipi, kandi noneho ageze kuri uyu murongo wa 7 ndetse yewe unakomeje kugera ku murongo wa 10,
yavuze amagambo, ariko aya magambo ayavuga nk'aho ari we wari urimo kwivugaho. Ariko by'umwihariko ni amagambo y'umukristo uwo ari we wese. Umukristo uwo ari we wese nyawe yavuga aya magambo, yayavuga. Ku murongo wa 7 niho Pawulo yageze aravuga ngo nyamara ibyari indamu yanjye nabitekereje ko ari igihombo ku bwa Kristo. Hari ibintu byinshi Pawulo ashobora kuba yararimwe avuga. Akiri Sawuli atari yakizwa yari yarize. Akiri Sawuli atarakizwa yaremerwaga cyane mu idini rye. Akiri Sawuli atari yakizwa yari afite amahirwe yo kuba yavuga rikijyana mu gihugu cya Isirayeli. Nyamara ibyo byose ahari n'ibindi jyewe ntabasha kumenya, ariko we azi neza yabitekereje nk'igihombo ku bwa Kristo. Yewe ndetse ngo n'ibintu byose abitekereza nk'igihombo kubw'ubutunzi butagira akagero, ari bwo kumenya Kristo Yesu. Mwene magambo ari kuvuga ko kumenya Kristo Yesu ari ubutunzi butagira akagero, ndetse ubu butunzi bugatuma yemera kuba yareka kunguka ibindi bintu ibyo ari byo byose. Munyumve neza, kandi iki ngiki nzi neza ko atari cyo Pawulo yavugaga. Ntabwo yari arimo kuvuga ngo ukwiye kureka gukora, kuko Bibiliya ivuga ko udakora adakwiriye no kurya. Njya ngira ubwoba cyane ndetse nkagira n'agahinda kubw'abantu bavuga ngo ni abakristo ariko bakaba badakora, ndetse bakaba badakunda gukora, ahubwo bakaba baba mu bindi bintu ntabasha gushushanya neza kuko bidasobanutse. Gukora ni ikintu Bibiliya itwigisha. Yewe Bibiliya itwigisha gukora na nyuma y'iyo tumaze gukizwa. Ariko ntidukora kugira ngo dukizwe, ahubwo dukora kuko turi abana b'Imana. Ntabwo ari aho nshaka ko tujya, ahubwo icyo nashaka kukwibwirira ni uko kumenya Kristo Pawulo abigereranya n'ubutunzi bukomeye cyane. Yongera kuvuga ngo kubw'uwo nahombye ibyanjye byose. Mu yandi magambo, nta kintu Pawulo yigeze abona mu byo yari atunze cyari icy'agaciro, ahubwo byose byataye agaciro kubw'uwo nguwo yakiriye, ari we Kristo. Ndetse mbitekereza ko ari amase kugira ngo ndonke Kristo. Mwene magambo yabitekereje nk'ibitariho kugira ngo aronke Kristo, kandi mboneke ko ndi muri we, nafite gukiranuka kwanjye kuva mu mategeko, ahubwo mfite ukuzanwa no kwizera Kristo. Yageze ku kigero cyaho abona ko uko kuba muri Kristo cyangwa se kumwizera cyangwa se kumumenya, ibyo bizana gukiranuka, apana kwa kundi guheshwa n'amategeko, ahubwo kuno gukiranuka guheshwa no kwizera Kristo. Kandi uku gukiranuka kuva ku Mana kugaheshwa no kwizera. Ibi byose rero, cyangwa se uru rugendo Pawulo yanyuzemo rwo kureka byose, rwo gutakaza byose, byose yabikoze kubera impamvu yo kugira ngo amenye Kristo. Ni nacyo twabonye hano mu murongo wa 10, uko gukiranuka kudaheshwa n'amategeko nako yakubonye kubwo kumenya Kristo. Mana yacu ishimwe cyane. Ndagira ngo nkubwire ngo nta kintu waba wakamenye, nta kintu waba uzi gisobanutse cyangwa se nyacyo cy'agaciro gakomeye ubaye utaramenya Kristo. Pawulo byatumye areka byose, byatumye aho mbibye byose, byatumye areka inzira yanyuragamo, byatumye areka inshuti ze yari afite mbere, byatumye areka n'idini ye, byatumye areka ibintu byinshi cyane kugira ngo amenye Kristo, kuko muri Kristo niho harimo ubutunzi bukomeye cyane, ubutunzi butagira akagero. Ibi byose biraba kubera iyi mpamvu, kugira ngo amenye neza Kristo. Mana yacu ishimwe cyane. Kumenya Kristo ni iby'igiciro gikomeye. Abantu benshi batekereza ko kumenya Kristo ari ukumenya iryo jambo gusa, cyangwa se uko ari abiri ngo Yesu Kristo.
ukaba ubizi gutyo gusa. Ariko kumenya Kristo ni ukumenya neza uwo ari we, ukamenya icyo ashobora gukora. Imana yacu idufashe kandi Imana yacu itugirire neza. Icyampa buri muntu wese uteze amatwi nawe akagira iyo nyota yo kumenya Kristo. Kuri iyi si ntabwo mbizi neza, sinzi ko hari n'uburyo nabimenya, ariko urebye nk'uko abantu dutekereza ndetse n'uko twumva ibintu, abantu hafi ya bose bazi ijambo cyangwa se amagambo abiri ari nayo mazina akomeye cyane avuga ngo Yesu Kristo. Abahamya ba Yehova barayaza ayo magambo, Abayisilamu barayaza ayo magambo, Abahindu baza ayo magambo, Abashinwa ayo magambo barayazi. By'umwihariko Abanyarwanda benshi baza ayo magambo cyangwa se iryo zina Yesu Kristo. Ariko se koko bazi Yesu Kristo? Imana yacu idufashe kandi tugirire neza. Pawulo we harimwe aravuga ngo kugira ngo mumenye, byatumye ntakaza ibyanjye byose, byatumye ntakaza uwo ndi we, byatumye nibagirwa ibintu byinshi cyane, ndetse ibyarindamu yanjye byose mbibona nk'igihombo kugira ngo mumenye. Hari imyaka myinshi cyane namaze ntazi Kristo, kandi ayo magambo yo nari nyazi. Nari nzi ngo Yesu Kristo, ariko ntazi Yesu Kristo uwo ari we. Imana yacu idufashe. Ndagira ngo niba uzi Kristo ushima Imana, ariko niba utamuzi hari ibyo namukubwiraho muri kano kanya. Icya mbere, Yesu Kristo ni Imana. Imana yacu ishimwe cyane. Yesu Kristo ni Imana. Niwe Mana yaremye isi n'ijuru, niwe Mana yaremye ibiriho byose, niwe Mana nyamana, niwe Mana data wa twese uri mu ijuru kandi uhoraho. Bibiliya irabivuga, Yohana igice cya mbere uhereye ku murongo waho wa mbere. Yesu Kristo ni Imana. Yohana igice cya mbere, urekera urutoki rwawe aho ngaho twasomaga, maze uze muri Yohana igice cya mbere, uduhere ku murongo waho wa mbere. Bibiliya iratubwira ngo mbere na mbere hariho Jambo, Jambo uwo yahoranye n'Imana, kandi Jambo yari Imana. Uwo yahoranye n'Imana mbere na mbere. Ibintu byose niwe wabiremye, ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Muri we harimo ubugingo, kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu. Ugakomeza iyo ugeze ku murongo wa 13, abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo, ahubwo babyawe n'Imana. Nyamara ku murongo wa 12 hari havuze ngo icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Byerekana ko ugeze hano ku murongo wa 13, babyawe n'Imana. Yesu Kristo kumwizera no kumwemera ni ukwemera Imana, ni no kwizera Imana. Kandi Yesu Kristo aguha ubushobozi bwo kuba umwana we, ari byo bihwanye no kuba umwana w'Imana. Imana yacu ishimwe cyane. Yesu Kristo ni Imana. Icya kabiri, Yesu Kristo niwe mucunguzi. Yesu Kristo niwe mucunguzi w'abari mu isi bose. Yesu Kristo niwe mucunguzi. Hari abantu benshi bavuga ngo ngo Imana yonyine niyo ishobora gukiza. Ibyo ni ukuri pe, ni nako ijambo ry'Imana ribivuga, ariko bikorerwa mu iryo zina rya Yesu Kristo. Yesu Kristo niwe mucunguzi. Ugiye muri Matayo igice cyaho cya mbere, twigeze no kuhakomozaho, ariko ugiye muri Matayo igice cyaho cya mbere, Bibiliya iravuga ngo Yesu yagomba guhabwa izina Yesu kuko ari we wagomba gukiza abantu be ibyaha byabo. Niwe wagomba gukiza abantu be ibyaha byabo. Yesu Kristo ni umukiza w'abari mu isi bose. Noneho rero ikindi gikomeye ukwiye kumenya nuko Yesu Kristo yarapfuye azize ibyaha by'abari mu isi bose. Ntabwo yari gupfa akiri mu ijuru yambaye ubumana, nubwo atari mu ijuru ariho aboheye, ahubwo yari hose icyarimwe. Ariko Yesu yagombaga kugera hano kuri iyi si
akabana n'abantu, agasangira nabo, akagendana nabo, agakora imirimo nk'iyo bakoraga, kugira ngo yishushanye natwe, maze abone uko atwereka urwo rukundo rukomeye cyane yadukunze. Yesu Kristo igihe cyarageze koko araza, kandi igihe kiragera ajya ku musaraba, igihe kiragera arapfa, arahambwa, ndetse arazuka kugira ngo abone uko aducungura. Ibyo ngibyo Yesu Kristo byamubayeho. Ariko mbere y'uko agera aho ngaho hari byinshi yakoze. Yabayeho ubuzima budakora icyaha, yakijije abarwayi, yabwirije ubutumwa inshuro nyinshi cyane. Ngira ngo murabyibuka, inshuro nyinshi cyane, haba mu rusengero rw'i Yerusalemu yabwirije ubutumwa bagashaka kumwica, haba ku kidendezi yakijije umugore wari umaze imyaka myinshi cyane aharwariye. Inshuro nyinshi cyane twagiye tubona Yesu ari kubwiriza ubutumwa bwiza. Hari ibyo yakoraga kugeza icyo gihe, kandi ibyo byose yabifatanyaga no kwigisha abigishwa be n'intumwa ze. Yarabikoze mbere y'uko apfa, ndetse na nyuma y'uko apfa nabwo tubona y'uko yabikoze. Yesu Kristo hari inyigisho yagiye yigisha, ntabwo turi buzijyemo uyu mwanya, ariko icyo nashakaga kukwereka ni uko koko Yesu Kristo yapfuye. Yarapfuye. Ni nayo mpamvu hari byinshi cyane biri imbere y'aho ngaho y'uko apfa. Ariko Imana ishimwe cyane, nk'uko umugaragu w'Imana yabivuze muri uyu murongo wa 10 w'iki gice cy'Abafilipi, igice cya 3, kugira ngo mumenye, nanjye uri kukubwira icyama nkamenya neza Kristo. Hari ibintu byinshi cyane wamusobanuza bijyanye n'urukundo rwe, hari ibintu byinshi cyane wamusobanuza bijyanye n'uburyo yemeye kuza agapfira abanyabyaha. Hari ibintu byinshi cyane twamusobanuza, ariko byose bibumbiye mu rukundo rwe. Imana yacu ishimwe cyane, kandi Imana yacu ihabwa icyubahiro. Gusa hari ikintu cya kabiri, ari cyo kivuga ngo menye n'imbaraga zo kuzuka kwe. Imana yacu ishimwe cyane, menye imbaraga zo kuzuka kwe. Uyu munsi abantu benshi kuri iyi si, ahari kubera yuko gusa bahawe konji, bakaba bababwiye bati ntimuze mu kazi, barimo baravuga bati ni uwa gatanu mutagatifu. Mpamvu bawita mutagatifu nuko batekereza ko ari we Yesu yapfuyeho. Nyamara ibyo ngibyo nabyo birakemangwa. Ndagira ngo wibaze kino kibazo, nubwo atari cyo tugiye kuganiraho. Ese Yesu yari gupfa kuwa gatanu? Ko Bibiliya itubwira ko yapfuye mu masaha ashyira ikigoroba. Yaba yarapfuye kuwa gatanu, yarangiza akamara iminsi 3 n'amajoro 3 mumva? Ndagira ngo ukibaze, kuko Yesu ubwe yivugiye ko nk'uko Yona yamaze iminsi 3 n'amajoro 3 mu nda y'urufi, ariko nawe yagombaga kumara iminsi 3 n'amajoro 3 mu nda y'isi, cyangwa se ikuzimu. Ndagira ngo wibaze, utekereze neza. Ese koko yari gupfa kuwa gatanu hanyuma akazuka ku cyumweru mu gitondo kare? Abagiye kumureba bagasanga atakiri mu mva. Icyo kintu ndagira ngo ukibaze. Ntabwo ari cyo turi buganireho, ahubwo reka twirebere imbaraga zo kuzuka kwe. Icyamukagiriye inyota yo gushaka kumenya imbaraga zo kuzuka kwa Kristo. Mana yacu ishimwe cyane. Hari imbaraga mu kuzuka kwa Kristo. Ni koko hari imbaraga ziri mu rupfu rwa Kristo, ariko by'umwihariko hari imbaraga ziri mu kuzuka kwa Kristo. Imbaraga ziri mu rupfu rwa Kristo zishimangirwa n'imbaraga ziri mu kuzuka kwa Kristo. Reka dutekereze, ese Yesu yaza gupfa ntazuke, byari kugenda gute? Iyo aza gupfa agahambwa ntazuke, agahera mu mva, byari kugenda gute? Ntabwo gahunda y'Imana yari kubisohoye, ntabwo yari kuba anesheje urupfu, ntabwo yari kuba aturongeye intsinzi idasubirwaho. Hoya, niyo mpamvu hari imbaraga mu kuzuka kwa Kristo. Imana yacu ishimwe cyane.
ndagira ngo nkubwire ngo iyo nibutse ko Yesu yazutse, nkabibona mu bihamya byinshi cyane biri mu byanditswe, bintera kunezerwa cyane, kuko mbona neza ko Yesu yatsinze urupfu. Imana yacu ishimwe cyane. Ndagira ngo tugaruke gatoya dutekereze kuri uru rupfu Yesu yatsinze. Iyo urebye neza uhereye mu isezerano rya kera, tubona yuko kubera icyaha cy'umuntu umwe urupfu rwaje mu isi. Urupfu rwaje mu isi. Kandi noneho hari urupfu rw'uburyo bubiri. Hari urupfu rw'umubiri, hari n'urupfu rw'ubugingo. Adamu uyu munsi ntabwo akiriho. Adamu nk'umuntu wa mbere waremwe ntabwo uyu munsi akiriho nkawe. Hari urubyaro rwe. Ariko Adamu uyu nguyu wa mbere yaracumuye. We n'umugore we bakoze icyaha, hanyuma kubera icyaha cyabo uyu munsi nyine ntibakiriho. Barapfuye. Bapfuye urupfu rwo ku mubiri, ariko urwo rupfu rwo ku mubiri bapfuye n'ubundi barupfuye, nyamara kuva igihe bakoraga icyaha batandukanye n'ubwiza bw'Imana. Ibyo bikanjyana gusobanura ijambo urupfu. Ijambo urupfu bisobanuye gutandukanwa. Uru rupfu rero rw'umubiri ruvuze gutandukanwa n'umubiri. Gutandukana n'umubiri. Iyo umuntu yapfuye tujya tuvuga ngo yavuye mu mubiri. Dushatse twanakoresha imvugo ivuga ngo yatandukanye n'umubiri. Niko bimeze. Yavuye mu mubiri, yatandukanye n'umubiri, yagiye ntawe uhari. Umubiri we turacyawureba, ndetse tugiye gukora umuhango wo kuwushyingura, ariko umuntu we yatandukanye n'uwo mubiri. Sinzi niba uri kubyumva neza. Umuntu iyo apfuye bavuga ko yatandukanye n'umubiri. Mbese mu yandi magambo aba yavuye mu mubiri. Ahubwo ikibazo, atandukana n'umubiri akajya hehe? Icyo ndagira ngo ukibaze, kuko ni ikibazo. Niba atari mu mubiri, tukaba dufite umubiri tugiye gushyingura, none si uwo muntu we yagiye hehe? Tuhashyira akabazo ariko tuhihorera. Reka twirebere ku rupfu rwa kabiri. Noneho rero urupfu rwa kabiri rwo ni ugutandukanwa n'Imana. Gutandukanwa n'Imana. Kimwe nk'uko umuntu atava mu mubiri ngo yongere agarukemo gutyo gusa, ni nako utatandukanwa n'Imana ngo bizongere bishoboke nyuma y'umunsi ukomeye w'Uwiteka. Kuva Yesu igihe azagarukira, impanda ye ikavuga, maze hakabaho ikintu gikomeye cyane. Hazabaho kuzuka. Abapfuye bose bazuke. Ariko nibamara kuzuka, hari ikintu kizaba. Hazaba habayeho iherezo. Hazaba habayeho iherezo. Abantu bose uyu munsi wa none bafite amahirwe yo kuba bava muri uru rupfu ruzanwa n'ibyaha bakinjira mu bugingo buhoraho. Ayo mahirwe arahari cyane. Ni naryo jwi rituma uyu mwanya turimo guhamagara tubwira abantu ngo umunsi wo gukizwa ni none. Umunsi wo kuva muri urwo rupfu ni uyu munsi wa none. Ariko impanda nivuga bizaba birangiye. Abakorino ba mbere igice cya 15. Ndagira ngo mumfashe tuhajye. Abakorino ba mbere igice cya 15 umurongo waho. Abakorino ba mbere igice cyaho cya 15. Wenda reka turebe ku murongo waho wa 51. Abakorino ba mbere igice cya 15 duhere ku murongo waho wa 51. Bibiliya yanjye irambwira ngo, dore mbamenera ibanga, ntituzasinzira twese, ahubwo twese tuzahindurwa mu kanya gato, ndetse mu kanya nk'ako guhumbya, ubwo impanda y'imperuka izavuga. Impanda izavuga koko, abapfuye bazurwe, kandi reka bazuke, nuko n'umwami wacu nawe yazutse. Yesu yatsinze urupfu. Ni nayo mpamvu abapfuye bose bazazuka. Abapfuye bazurwe ubutazongera kubora, natwe duhindurwe, kuko uyu mubiri ubora ukwiye kuzambikwa kutabora, kandi uyu mubiri upfa ukwiriye kuzambikwa kudapfa. Ariko uyu ubora numara kwambikwa kutabora, n'uyu upfa ukambikwa kudapfa, nibwo hazasohora rya jambo ryanditswe ngo urupfu rumizwe
no kunesha. Yesu yanesheje urupfu. Noneho rero kuko yanesheje urupfu, uyu munsi dushobora guhunga urupfu. Umva nshuti yanjye uteze amatwi kano kanya, Yesu yanesheje urupfu, kandi kuko yanesheje urupfu, uyu munsi ushobora guhunga urupfu. Uyu munsi ushobora guhunga urupfu. Hari urupfu utahunga. Uru rupfu rw'uyu mubiri ntabwo waruhunga, ariko urupfu rw'umuntu w'imbere, urupfu rwo mu buryo bw'umwuka, uru rupfu rwo gutandukanwa n'Imana by'iteka ryose, uyu munsi ushobora kuruhunga. Bitewe n'iki? Yesu yararunesheje. Yishyuye ideni, ari ryo deni ry'icyaha. Bibiliya iratubwira ahangaha muri iki gice cy'Abakorino ba mbere 15, urebye hano ku murongo wa 56 haravuga ngo ibyaha nibyo rubori rw'urupfu, kandi imbaraga z'ibyaha ni amategeko. Ibyaha nibyo rubori rw'urupfu. Ni nayo mpamvu narindi kukubwira nti ushobora guhunga urupfu kuko Yesu yishyuye iri deni. Birambwira ngo bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Bivuze ngo urubori rw'urupfu ruri muri buri muntu wese, kuko bose bakoze ibyaha. Ku bwa kavukire abantu bose bakoze ibyaha, kandi icya kabiri nuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu. Mbega amakuru mabi atwerekeyeho. Ku bwa kavukire turabanyabyaha, kandi kubera ibyaha byacu dukwiriye gupfa, kuko ibihembo by'ibyaha ni urupfu. Ibyaha nibyo rubori rw'urupfu. Mu yandi magambo, igihe cyose ukiri umunyabyaha, urupfu rugufiteho uruhare. 57. Ariko Imana ishimwe iduha kunesha kubw'umwami wacu Yesu Kristo. Haleluya! Imana iduha kunesha itabiduhaye kubw'imbaraga zacu, cyangwa kuko turi beza, cyangwa kuko dukora neza. Oya, ahubwo kubw'umwami wacu Yesu Kristo. Intsinzi biyacu gute se? Nuko tuyizera. Iyo twizeye iyo ntsinzi, Yesu yaturongeye, kuko Yesu yarapfuye, arahambwa, arazuka. Ni nayo mpamvu hari imbaraga mu kuzuka kwe. Ahangaha niho dukura kunesha kwacu. Menya imbaraga zo kuzuka kwe di. Menya neza yuko mu kuzuka kwe ariho gukiranuka kwacu guturuka. Mu Bakorino ba kabiri igice cyaho cya 5 umurongo waho wa 21, Bibiliya irambwira ngo kuko utigeze kumenya icyaha, Imana yamuhinduye kuba icyaha ku bwacu, kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Umva, kubwo kuzuka kwa Kristo, kubwo kunesha urupfu kwe, twabasha kuba abakiranutsi imbere y'Imana. Tubiheshejwe no kwizera. Twabasha gutsinda urupfu tubiheshejwe no kwizera urupfu, guhambwa no kuzuka bya Kristo. Ndetse kubwo kuzuka kwe, Mana yacu ishimwe cyane, kubwo kuzuka kwe hari ubwishingizi bw'agakiza. Mu yandi magambo, agakiza kacu ni nyako, karafatika, gafite ishingiro, twanakirata kuko Yesu yazutse. Iyo ataza kuzuka, ntabwo aka kanya mba mfite impamvu ituma mbwiriza. Oya, kubera ikiza atarigeze azuka, ntabwo byari gushoboka ko aka kanya naba mbwiriza. Njya nibuka inkuru imwe y'intumwa za Yesu, barimwo ba Petero, barimwo ba Yohana. Igihe Yesu yaramaze gupfa, bacika intege kuko batari babonye neza 100% icyo Yesu yari yaragiye abashushanyiriza inshuro nyinshi. Hababwira ati, nasenya rwose uru rusengero, mwongera nkarwubaka mu minsi 3. Nibabyumve neza. Haranababwira ati, yewe nzapfa ariko nzazuka. Ibyo bintu barabyumva, ariko kubera ko bari batari babibona, batari bagira gute, niba bimenye neza 100%, maze bamubonye ku musaraba, amaraso adudubiza, yambaye ikamba ry'amahwa, bamubonye aterwa icumu, mu rubavu havamwo amazi menshi cyane, bamubonye ashinyagurirwa, babonye inkoni yakubiswe, babonye ibyo byose byamubayeho,
maze babonye apfuye habaye ubwira kabiri, isi yose icitse umugongo. Ibyanditswe bisohoye nk'uko byanditswe n'umuhanuzi Yesaya ngo yari umuntu rwose utari uwo kwifuzwa, wahetamishijwe n'imibabaro. Ibyo byose biraza bibaca intege, maze ngo Petero aravuga ati jyewe reka nisubirire ku mazi, reka njye kuroba. Ibi birarangiye, haleluya. Maze icyaje gutangaza ni ukuntu ngo Yesu amaze kuzuka yongeye kubabonekera bari mu nyanja baroba, nuko ngo bamubonye byabaye itangiriro rikomeye cyane ryo kumukorera. Umva disi we, igituma dukorera umwami Yesu nuko yazutse. Iyo atazuka nta mpamvu n'imwe yo kumukorera yakabaye ihari. Petero kuva uwo munsi ntabwo yongeye kuroba amafi, ahubwo yatangiye kuroba abantu. Maze ku munsi wa Pantekoti, Mana ishimwe cyane, ku munsi wa Pantekoti iminsi 10 yari ishize. Ku munsi wa Pantekoti, ku munsi wa Pantekoti nibwo Petero yabwirije ubutumwa. Ku munsi wa mbere kuva Yesu apfuye agahambwa akazuka, hashize iminsi 50, Petero nibwo yabwirije ubutumwa bwe bwa mbere. Abashohoje icyanditswe aho Yesu yamubwiye ngo nguhaye imfunguzo z'ijuru, uzafungurira azaba afunguriwe, n'uwo utazafungurira kandi azaba afungirana. Petero akoresha izo mfunguzo, harizo butumwa bwiza bw'ijambo ry'Imana buvuga ku rupfu rwa Yesu, guhambwa kwe no kuzuka kwe. Maze uwo munsi abantu bagera ku 3,000 barakizwa, kandi ntabwo yigeze ahagarara kugeza ubwo bamwicaga. Kubera iki? Imbaraga ziri mu kuzuka kwa Kristo zatumye Petero, Yohana n'izindi ntumwa bakorera Yesu kugeza n'ubwo bapfuye bari mu murimo w'Imana. Hari imbaraga ziri mu kuzuka kwa Kristo. Hari impamvu abakristo benshi batajya babaho ubuzima bwubahisha Kristo. Hari impamvu abakristo benshi batajya bahamya Kristo. Hari impamvu ni ukubera yuko batazi neza imbaraga ziri mu kuzuka kwa Kristo. Nyamara kuko yazutse dukwiriye kumukorera dushize amanga. Kuko yazutse agakiza kacu ni impamo, ni nyako. Ndagira kandi ngo nkubwire, kuko yazutse twanesheje urupfu. Bibiliya irambwira muri Yohana wa mbere igice cya 5 umurongo waho wa 12, ufite uwo mwana, niko havuga, ufite uwo mwana niwe ufite ubwo bugingo, naho udafite umwana w'Imana nta bugingo afite. Umva disi we, kubwo kuzuka kwa Kristo dufite intsinzi hejuru y'urupfu. Ntituzapfa urupfu rwa kabiri. Byahishuwe igice cya 20 umurongo waho wa 15. Bibiliya iratubwira ngo kandi umuntu wese utabonetse ko yanditswe muri icyo gitabo cy'ubugingo ajugunywa muri iyo nyanja yaka umuriro. Umuntu utabonetse ko yanditse muri icyo gitabo cy'ubugingo, iyo wakiriye Yesu Kristo nk'umucunguzi w'ubugingo bwawe, icyo gihe Bibiliya imbwira neza yuko izina ryawe ryandikwa mu gitabo cy'ubugingo, ntirihanagurwa. Ni nayo mpamvu uba ufite intsinzi hejuru y'urupfu. Ntushobora gupfa urupfu rwa kabiri, kandi warabyawe n'Imana. Hari ibyanditswe byinshi cyane, nta muntu wabyawe n'Imana ushobora gupfa urupfu rwa kabiri. Aba atsinze urupfu. Mana ushimwe kuko Kristo yadupfiriye agahambwa, ndetse ku munsi wa 3 akazuka. Mana icyama tukamenya neza imbaraga zo kuzuka kwa Kristo, maze kandi ibyo ngibyo bikadutera ikindi kintu gikomeye cyane, kugira inyota yo gufatanya imibabaro ye, kandi tukemera gushushanywa no gupfa kwe. Icyama uyu murongo ukaba icyifuzo cyawe,
guhera uyu munsi wa none kugeza iteka ryose ukajya uvuga uti yewe Yesu we, ndashaka kukumenya, ndashaka kumenya imbaraga zo kuzuka kwawe, ndashaka gufatanya imibabaro yawe, ndashaka gushushanywa no gupfa kwawe. Mana icyamu ukabindemamo, Mana icyamu ukabirema muri bene data n'abashiki muri Kristo Yesu, guhera umunsi wa none kugeza iteka ryose. I Calvary ni wowe Yesu yashenjaguriwe. Nshuti mukundwa, mbese aho izina ryawe ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo? Ese impanda ivuze Yesu agarutse nona, cyangwa uramutse uvuye mu mubiri, wizeye neza 100% ko wajya mu ijuru? Ndakwinginga ngo uyu munsi utekereze ku iherezo ryawe, maze ufate umwanzuro uruta iyindi. Imana iragukunda kandi Yesu aragutegereje. Ngwino, tebuka aguha agakiza, akuruhura umutwaro w'ubwoba, aguha amahoro, umunezero n'ibyiringiro byuzuye byo mu mutima. Ukeneye ubundi bufasha, waduhamagara kuri izi nimero: 0783 00 16 46. Imana iguha umugisha. Kuba ari wowe munyabyaha gusa uhari, ntibyari kubuza Yesu kuza hano kugupfira, ntiwaburira imbabazi.